Nongeye kubasuhuza, nizere ko muri amahoro. Uyu munsi tugiye kurebera hamwe uko twateka isosi y'inyama mu buryo bwihuse kandi budafata igihe kinini cyane. Gukora isosi iryoshye ihumura, ntucikanwe. Nimba ushaka kureba uburyo twategura isosi, gumana nanjye kandi ntiwibagirwe gukora subscribe. Nimba uri mushyashya kandi nawe ndakwakiriye, nimba bwa mbere ibyo video yanjye, ndakwakiriye, ikaze mu muryango. Reka dutangire. Uko dusanzwe tuzi guteka inyama, ahanini dutangira inyama tuzibiriza. Ngewe ntabwo ari mu buryo ndi bugenzemo. Ndatangira inyama zishyira mu isafuriya, cana umuriro muremure uringaniye, ubundi mvangavanga inyama, ziraza kubyara amazi, ubundi aze gukamamo. Aho niho ndaza gutangira gushyiramo amavuta. Byaba byiza ushizemo amavuta atari menshi cyane kugira ngo zize kuza gushya zidakomeye cyane, zitagagaye. Ubundi ukomeze ugaragare kugeza aho utangiye kubona inyama ziri kugenda zifata irangi, zifata zihindura ibara ku mpande zombi, kugira ngo utaza kugira ukiza. Kandi ni ukugira ngo dutekere ku muriro mukeya kugira ngo bitaza gufatamo hasi, bikaza gutuma bishirira cyangwa se bikaza gutuma isosi itaza kuba iryoshye cyane. Inyama urabona zihita ifata irangi, urabona ko rwose ziryoheye amaso kabisa. Twibaza uti: "Se izi nyama zirasa gushya gute ko nta tutigeze tuzibiriza?" Utangiye kubona inyama uko wagenda ugaragara ukabona inyama zitangiye gufata irangi, uragenda wongeramo utuzi dukeya nk'uko mubibona, ubundi upfundikire. Amazi arajya yongera ashiramo, ubundi amavuta yongera agarukemo, ukomeze ugaragure, wongere ushyiremo utuzi dukeya, gutyo gutyo. Nabikoze mu nshuro zigera muri 3. Bwose nubikora gutyo, nimba utaguze inyama zikakaye cyane, zidakomeye cyane, rwose ziraza gushya mu buryo bwihuse cyane. Nabikoze inshuro 3. Ubundi nimba namaze gushaka kumva ko zahiye, nubona zahiye rwose, tangira gutangira gushyiramo ibitunguru uvanga kugira ngo utangire dutegure isosi. Ikindi, dukomeze dutekere ku muriro mukeya kugira ngo bitaza gushirira. Inyama rwose urabona zirasa neza, zafashemo irangi mo bukeya, nicyo nari ngamije ahanini. Ubundi nshyiremo na ama poivron. Poivron nakoresheje amabara yose, nazikasemo ubwo buryo. Ushobora kuzikata mu bundi buryo bwose wumva wifuza, nta kibazo byose, cyangwa icyo tugamije ni ugukora isosi iryoshye. Ubundi uvange, utegereze kugira ngo ibi birungo bize gushya neza. Amapavuro natangira gushya, ubundi nshyiremo tungurusumu. Tungurusumu zifite intungamubiri nyinshi ku buzima, ubundi ikindi kandi zihumuza n'ibiryo. Mvange kugeza igihe nazo zihiriye. Ushobora gushyiramo n'ibindi birungo byose ushaka, amapersile, byose, ibirungo by'amababi, ushobora gushyiramo ibyo ushaka. Ibirungo ngiye gukoresha, ndaza gushyiramo ibirungo ngiye gukoresha: nakoresheje Royco, nakoresheje sauce soja, nakoresheje poivre noir, nakoresheje amakari, nakoresheje paprika. Ibirungo byose kabisa ufite ukunda gukoresha mu gikoni wawe wabikoresha. Icyo tugamije ni uko turi buze gukora isosi iryoshye. Umuriro dukomeze duteke no ku muriro mukeya kugira bidakomeza gushirira. Ubundi nze gushyiramo inyanya ziseye, ndaza gushyiramo na sauce tomate kugira ngo isosi ize kuza itukuye iryoshye. Ubundi dukomeze tuvange, dutegerezemo bukeya kugira ngo inyanya na sauce tomate bibanze bishye kandi zigere hose. Ikindi kandi ntiwibagirwe gushyiramo n'umunyu. Ku bakunda umunyu, ushyiramo umunyu muke mukeya, biraza kuryoha. Umeze ngaragure kugira ngo biraza gutuma sauce tomate n'inyanya bishya. Ntabwo umuntu ashyiramo amazi ako kanya, kuko biza gutuma ntuza sauce tomate n'inyanya bitaza kugira gutukuza isosi, cyangwa no kugira ukomeza uvange kugira ngo sauce tomate n'inyanya bishye, ubiha umwanya. Niyo byaba biri gushiramo buke, ukomeza ugaragura, cyangwa ukaza gushyiramo utuzi duke cyane, akadomo, kugira ngo inyanya na sauce tomate bishye. Nshyizemo ikiyiko cya moutarde. Uyifite wayishyiramo, utayifite ntiwayishyiramo, ariko moutarde iraryoha cyane mu nyama. Uyifite uyishyiremo, yaza gutuma isosi iryoha. Ubundi gushyiramo amazi makeya, dukore isosi. Dushyiramo amazi menshi cyane kugira isosi itaza kuza iri amazi makeya, kugira isosi ize kuza ifashemo bukeya. Nibagiwe gushyira, nashyizemo na persil. Persil yanjye irumye. Ufite na persil wowe ukuye mu murima cyangwa waguze mu isoko y'amababi akiri fresh, wagira wayikoresha uko bigushobokera. Ubundi tuvangavange, isosi iraza kuza wow, iryoshye, birahumura cyane. Iyo ndi guteka nkunda gukoresha amazi ashyushye, bituma bishya vuba cyane. Urumva amazi akonje biraza, wumva bisaba umwanya munini kugira amazi aze kongera gushyuha, isosi itangire kuza gushyuha, urumva biraza gufata umwanya munini cyane. Ahubwo urumva uteka amazi wanamaze no kuyashyushya muri kettle, biraza gutuma byihuta. Ubundi tuvange neza ibirungo kugira bigere hose, dutekere no ku muriro mukeya. Umunyu nimba utari mwinshi cyane cyangwa utashyizemo umunyu, wawongeramo. Tuhe isosi, tureke ize gushya neza cyane. Njye ahanini icyo ngamije rwose ni ukugira ngo uburyo ushaka, benshi utekamo inyama ukazibiriza hafi nk'isaha cyangwa amasaha 2, urumva bisaba umwanya munini cyane. Ariko ubu buryo bwose, utaguze inyama zikomeye cyane, waba ukoresha birihuta cyane. Ushobora ku isosi uko wayiteguye, ushobora kuyirisha umuceri, ubugari, akawunga, ibirayi. Umva, ni uburyo bwinshi ushobora kuyirishamo iyi sosi. Njyewe nayirishije buruguri, aravuga ati ntibarya buruguri. Umva, buruguri iraryohera cyane bitewe n'uburyo wayitetsemo. Urabona ko isosi irasa neza cyane rwose. Wowe wabanye nanjye, warebye iyi video, ndagushimiye cyane. Nimba kandi utarakora subscribe, ukore subscribe, ni inkunga ikomeye cyane. Dore ukuntu isosi yanjye isa, irasa neza, iraryoshye, irahumura. Nimba ushaka kugerageza iyi recette, wagerageza, ubundi ukazambwira muri commentaire uko byari bimeze. Amahoro Imana akomeze abane namwe. Mwakoze cyane kureba video yanjye. Nawe ubutaha, video nyinshi nazo ziraje. Ndaje mbere ku buryo ngenda biriyemo, wenda ushobora kuguha idée uvuga ati: "Uyu munsi ndabirisha iki?" Ciao.